Reka tuyibatemberezemo. Twinjiye inzu, ni ukuvuga ngo inzu iri mu buso 511, ifite ibyumba bitanu, ifite salon na salle à manger, ifite toilette imwe na douche. Inzu yo ni iyi ngiyi, murabona ko iri mu kibanza kinini kigari, murakibona. Murabona clôture yayo aho igera, murayibona. Murabona ko ari inzu rwose iteretse mu kibanza kinini cyane. Umuntu rero wagira gahunda yaza tukamwihera ino nzu rwose ku giciro cyiza, kitari igiciro kirekire cyane. Umuntu ufite gahunda rwose naze tumukoreshe uwa deal, yibonera iyi nzu. Karibu bakiriya bacu, murabizi ko dusanzwe dukorana kandi tubaha ibyiza. Intego yacu yo kujya tubaha ibyiza, imari zibungura cyangwa se imari mugura mukanishima, ukabona yuko utahembwe. Karibu, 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 turahabaye kubera mwebwe.